get us one. To Rafiki, my man. Or Waps Mas. Wow, it's Captaino on the track. We've got Jinwaro, Ben watching Gopa. We've been Shakwariwa Tumatu Dasinzira. Massy TV, Televisio Ikorera Online, Kavat Quatembere Abahanzi, Edio de Hashamani, Omwe Ufugaho, or Inguru, Hejuru Yindirimbo, Yashizehanzi, it quite thank you, Isoko, Jokurimikoro, Akawa, Mobanita Jason Cabera. Imbere ya kamera tukaba turi kumwe na iSense Pro tukaba tubashishikariza mwese gufyondaho turafiki mu byukuri kandi twese turi bamwe yego ndi umwana muturi mukuru cyangwa se ndi mukuru wande kemtekano kishira nkiza na ubundi ngakora iko finki yubakira ubuzima muri iki gihe turimo ibintu byose n'amatiku ujyajuru bahigima ugakora bajiginywa wamara kugafata bakakubwira ishyamba bakaguteka iminsi washari imana yoreka nkubwira ibyubwoko nta serivisi nimwakoregwa utanyuze kuri bene wanyu doramatika kure ntagarukiraho gusa n'ibihugu byarimo Ulizeni binadamu hivri kipi tunafia Hamuchi kwamba kaburini si tutaishia Ungetua niko nini mungu tu alitupenda Naona poru ungenipenda nikiwa mzima Mara sote tukifa na mipango zitapisha Ungana na mimi wedogo acha utoto Sote wana mziki ilo juza upa saa Nina slow kwenye flow na wapiga bob Acha ujinga kaburini hutakwenda na mabifu Utakwenda kama bubu kiziwi ama kipofu Nasikia matusi, nasikia kujisifu Wakati hii dunia ndugu yangu oh, siyo oh, oh. Uwezi zimbali ziki yangu Mungu peke yake ni uzuko ni huu Zinzi gera ndekera Nungo banyiti ngegera oh, oh, oh. Everything is gonna be alright Yeah, yeah, la, la, la Mass TV IJ Sanga Baniga LUD Chayangina Maniga Chanchaneko LUD Muhanzi Utuka mu Baniga Benchi Sana Benchi bafashe agacupa bari kwisanzura turaza kuba twaganira na Eliud Hashaman tuganira n'abaniga bari kumwe Eliud ni Mass TV ese ubuzima ukora mu muco wakuriyemo cyangwa nyungiro byo wowe wabasha kuba warabivuka biri mu maraso Eliud Hashaman wagezano nka Mass TV ariko hari bi hari amagambo ari kuvugwa menshi kwa iyo magambo ntabwo turaza kuyakubariza hangaha habaniga bari turaza ese watwemerera kuba waza kwaganira nawe ukaduhereza amakuru meza kandi amakuru ya nyayo nkuko abafanzi bawe babikeneye I haven't a problem Okin program. Ikibazo ndahari kandi ikibazo cyose muri Eliud Hashaman nkuko twabitangije watangiye tuvuga kumwe n'inshuti zawe tugusaba kuba waza ukaba watubwira kuri bimwe n'izi minsi biri kugenda bivugwa ku ndirimbo wasize hanze ariko mbere na mbere urabanza nyine kuba wa watwibwira ubwira n'abadukurikirana uburiwe uza muri za sitile za Imana Imana yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose muhumure umuryango turabizi umuryango isoko turi kumwe namwe thank you for what thank you baby Duality soko turi kumwe namwe Thank you Edward Thank you Eddie Mutuality soko turi kumwe namwe So I'm Eliud Hashaman Turuka mu karere ka Masisi aho bita Iburungu Thank you Eliud Hashaman Hashaman iyi ndirimbo yuje uririmba na niyo ndirimbo ubu ngubu iri kuza
igenda ivugisha abafana benshi kandi ariyo ndirimbo cyane cyane benshi bari kuvuga yuko uri mu mazi abira ese iyi ndirimbo ukije kuba wayitangiza wa source inspiration yaturutse agana iyi ndirimbo I think good kuko ngadi babigarukaho cyane bambaza ntago aribwo nakibona ahangaha amasaso ni ikibazo tumaze iminsi ariko nkuko nabigarutseho ikibazo iteka ryose ngisubiza mbanje gusobanura isoko thank you isoko ni kino ririmbi isoko ni umuryango wishyize hamwe wishyira hamwe ufite gahunda imwe ufite objectives zimwe wishyira hamwe warangereye so nk'umuhanzi aravuga ati yuti uri tayari kuririmba ndi tayari ni ibiki bisabwa asabwe bino na bino so bazana ibisabwa nanjye topic nibo bari bayizanye so ndabaririmbira kubona ndi isoko ni umuryango wishyize hamwe ese ni umuryango w'abahanzi ni umuryango w'abahinzi isoko uwo muryango ni umuryango association y'abahinzi cyangwa aborozi ya komunote ni association ya komunote komunote masisi tuzi ko hari komunote nyinshi ni iyihe komunote association ya komunote twishyize hamwe bita isoko yaranyegereye nk'umuhanzi bambiza topi bambiza isabwa nk'umuhanzi Eliud Yashaman indirimbo ni isoko thank you isoko ese ku iyi ndirimbo thank you isoko usanga benshi bavuga yuko waririmbiye mwangacutsi ese isoko ni mwangacutsi uhagarikiye iyo asosiyasiyo y'isoko cyangwa mwangacutsi kwa ari we uza muri refre muri thank you Edouard ese wasobanurira kwa abo bantu bagifite wenda tuvuge niba bagifite urwo rujijo kuba mwangacutsi agaruka mu ndirimbo cyane nimembazi ni umumambure w'iyo kominote isoko please niwe uyihagariye wowe perezida urakoze cyane kuri kava y'indirimbo haje habonekaho SMB na Eliud ese SMB bifitanye isano n'isoko so ni ikibazo cyiza ariko kuri kava njye nakoze y'indirimbo nta SMB ihari ahubwo ni ikinyamakuru nanjye nabonye mbona bafashe Eliud bamuzane na SMB kandi kuri njye nzi ko nta hantu bihuriye ahubwo nagiraga ngo basobanurire kuki bakoze bibiri kandi ari ibintu bibiri bitandukanye SMB akaba na kominote cyangwa se asosiyasiyo y'abantu bihurije hamwe yitwa isoko nta kuntu rero njye nafata kava ya SMB nyihuze nyine na kominote ifite objectife iyo ngiyo mu gikorwa ntabwo ari njye wacuruza ahubwo nanjye nabonye ko Eliud byiza cyane ibisubizo uri gusubiza ese kuri wowe kwira ndirimbo ukishyira hanze ukabona igize abantu benshi bayivuzeho cyane watekereje iyi ni iyihe mpamvu wowe yaguteye yatumye abo bantu bose bagira ute bibaza kwa iriya ndirimbo cyane so ubundi muhanzi yakora indirimbo ashaka gutera imbere indirimbo zose dukora ntabwo tuzi yaguteza imbere so mbere yuko izi ndirimbo ukabona abantu benshi nabwo icyo bari kuyivugaho bayitekereje bayihaye umwanya kuri njyewe so numva ari ibintu byiza kandi ndabishima cyane ahubwo navuga ati ni poromosiyo bagenda bakora washimye kuba baraje indirimbo bavuga ngo bari kugushima kuko wayiririmbye ari nziza cyangwa bari bari kugushima mu zindi nzira je n'inquiète pas ntabwo ngiye nishinga amagambo kuko mu muziki dukora ntabwo wakundwa n'abantu bose ugomba gukundwa n'inshuti zawe n'abafana bawe ariko ntabwo bivuze ko utagira abanzi mu muziki ubwo rero bose nyine bakeneye wamvuga nabi wamvuga neza the only one thing is to be go ahead mutongo Eliud irandirimbo tugiye nko kuri page za Facebook zawe tukaja no kuri za Instagram wa gezo hariho za commentaire nyinshi ese kuri wowe zira commentaire ubona ziguhereza uburemere ki
muri voyage kwavuga mu nzira ya muzika yawe icyo zimpereza niki zira ku mantu ngewe ndazibona uko zigenda ziza buri munsi ariko ati nabikoma ntacyo nabivugaho cyane kubera ko umufana ni ngombwa avuge ntabwo amubusa kuvuga yakuvuga nabi yakuvuga neza agomba kuvuga kandi eludi nk'umuhanzi igihe cyo nshaka no kumvuga urabyumva wamvuga neza wamvuga nabi icy'ingenzi weho umufana wanjye nawe utari umufana wanjye afata izina rya eliud nurivuga nabi ukarigeza ku bandi so pibilisite kuri njyewe uraba wayikoze wamvuga neza ugafata ukageza ku nshuti zawe pibilisite kuri njyewe uraba wayikoze so nuko gukora indirimbo kuri wowe haje n'indirimbo ubona ifite risike irenzeho kuri wowe urabikunda kuko biraza kugukorera ni ibintu bitandukanye ntabwo wakora indirimbo nawe ubwawe ubona kiri bushyire muri risike iyo umaze kubona deshaka ari risike ntabwo ugomba gukora indirimbo ariko mu gihe cyose ubona ko nta ngaruka zihari ku giti cyawe urakora niyo kuba wabura n'abafana twebwe icyo duharanira nk'umuhanzi ni ukubwira abafana ariko ntabwo wazamo ngo ufate kugahata umushyire mu mutima wo kumfana ntabwo bibaho ahubwo urumva ibihangano byanjye wumva washyire ndirimbamo ntubikunda tuba umufana wanjye ntubikunda ubigeze ku bandi nawe babe umufana wanjye ariko ntabwo nagufata ngo ube umufana wanjye ku gahato ntabwo bishoboka tunyarukiye ku binyamakuru bikorera mu karere ka Masisi hari ikinyamakuru cyakwanditseho inkuru ko uri mu mazi abira kiza kuboneka komantere nyinshi zimwe zivuga yuko utazasubira i Masisi ese kuri wowe no kuri uwo muryango waguhamagaye ngo uje kuwuririmbira ngo kuja kuwuririmbira ukaba kubyo ntuzasubira i Masisi ese uwo muryango niwo uzagusubizayo cyangwa hari izindi nzira uzakoresha kugira ngo usubire i Masisi nta na kimwe cyatuma ntasubira i Masisi kuko ni mu rugo niho mu rugo nta na kimwe cyatuma ntasubira i Masisi so umuryango naririmbye nari ndi mu kiraka baranyibwiriye bavuga ati eliud niki kiraka uragikora nawe ati nyine tayari ndagikora bafikira kandi aririmba rero komeza kujya Masisi mu rugo ntabwo mbyumva najyayo habe nubwo nagatsinda gatwi ariko najyayo ntabwo wanca i Masisi mu rugo urakira he none nonshyayo mu rugo ni ikibazo ese abahanzi bagenzi bawe abahanzi bagenzi bawe bo iyo mwicaranye ubona barabyakiye ute kubona abafana bose baza twavuga nko kugufakira kano abafana baravuze eliud ibyo yakoze si bizima eliud ko benshi umuhanzi hari uwabajije ikibazo umufana abaza ikibazo aravuga ngo ese umuhanzi w'umuraperi ko tuzi ko aba ari umuhanzi ugiye kuba uratanga message y'abantu bose kandi message yubaka ariko undi muhanzi yagiye aja agenda yikurikiranyije donc agenda ija ku gatsiko runaka ariko yibanda kuri wowe abahanzi ubona nabo babyakira naso kugira aho ngaho byumvikane kandi nuri bwo byumve nuri bwo bibone aze kubisobanukirwa njye ntabwo ndi kuri tariki njye ni akazi nk'uko nabisobanuye so nari ndi mu kazi kuko nawe wambikiraga ngo ati yewe akora pibilisite y'ikigo nacyanga kubera ko uri umuntu runaka ntabwo nacyanga ni akazi baranzaniye ngo ati yewe urakora bino ngende tayari ntabwo ndi muri politiki nta nubwo nabikoze kubera politiki oya njyewe nabikoze nk'akazi umuhanzi rero abo tuganira bagenda bambaza kuri kibazo ndabasobanurira nk'uko biri ariko nabo so barabimenyereye ni ibintu by'akazi example nka Masland iherutse kuririmba indirimbo iririmba koperama ni icyavuzwe kubera ko eliud aririmbye indirimbo irimo kominote tutsi bibaye ikibazo kwayi ntabwo mbisobanukira icyo nshaka sekwa umufana wanjye ntabwo yasubira inyuma kubera bino bintu ngiye nsobanura ko ndi mu kazi urumva umufana wanjye nk'uko ari asanzwe ankunda akomeze ankunde kandi nzakora byinshi kugira ngo abafana banjye mbashimishe so ntabwo navuga ngo ndi umuartiste ukomoka muri buno bwoko ariko nzakorera gusohoya ngende umuhanzi w'igihugu wa Masisi ushaka gufata Masisi akayizamura ushaka gufata igihugu akakizamura akakigeza ku rundi rwego so abahanzi barabyakira kuko nabo barabizi nta kazi ahubwo nkanibaza iyo bafata iyi ndirimbo iya kominote tutsi bakayiha urugero sa umuhanzi w'umuhutu ibyo ari byo
byari kubibihe bibazo kubera ko yagiye yafashe indirimbo yakozwe na yila kominote bibaye ikibazo kubera ko ari umutuzi ntabwo byumvikane Eliud ni umuhanzi uri mu kazi kuko nabafata bakaguhereza akazi kandi bagakora Eliud Gashama yakoze ariko kugira ubungu bwanze twakureka ese kuri wowe nk'umuhanzi kugira wigarurire imitima y'abafana abafana bose bakuyeho icyizere ese kugira icyo cyizere kibashe kuba cyagaruka bakwiyumvemo neza ni ubuhe butumwa wabahereza ni iyo message wabahereza ikibazo cyiza kandi nanjye nifuza ko ngombe gukemuka nawe aya masaha nifuza ko buri mufana wese yareba interview ubundi akora analyse akaza kumva indirimbo thank you so rero alarije kuko itangira no gusoza icyo gihe nzi neza ko waba umeze gute iyo ndirimbo ukayumva neza uzumva ko ntari muri politiki ahubwo ngiye nari mu kazi urabyumva umufana wanjye icyo nshaka rero sekwa ni ukumusobanurira ko njyewe ntabwo ndi muri pati politiki njye ndi umuhanzi kandi cyari umwana wabo imbaraga zabo ndacyazikeneye ntabwo mfite uburenganzira bwo gutakaza umufana umufana wanjye ndacyamukeneye ahubwo icy'ingenzi niyumvira ndirimbo nicyo kintu cyonyine namushishikariza ahubwo bareke gufata Eliud bamuhuze n'ibintu bya SMB no nayo SMB ishinga ngo ati Eliud ngikikiraka ririmba nabikora urumva kuko Masland yaririmbye koperama nta kibazo cyabaye uri kubyumva kuko na koperama yazi kambikiraka nagikora naririmba urabyumva umufana wanjye n'andi mu kazi kandi ibyo dukora twese duharanira kujya ku rundi rwego gutera imbere so rero ntabwo bampikiraga ngo ncyange kugira ngo Jason cyangwa se kugira ngo umufana umwe komeze kubana nawe ahubwo natera imbere ngakora n'ibyo ashaka so biba byiza iyo muri gufatanya ubundi ugakora ibyo umufana ashaka icyo nakoze nari nda proud nacyo ndakishimira kuko cyankuye ku rundi rugero kinjyana ku rundi kandi umufana wanjye n'ubu nacyamukeneye na rubaye hari ahantu ahubwo vuba aha ndakora igitaramo hariya ahubwo ntibumve ko njya kubasenya ahubwo mwumve ko njye kubasobanurira ibyabaye uri kubyumva njye kubasobanurira ko njyewe ndi umuririmbyi nk'uko wakumva 50 Kids Again nk'uko wakumva Mary nk'uko wakumva Toya K nk'uko wakumva undi wari we wese ntabwo twagendera ku bintu bya tribe ntabwo ari byo twe ntabwo turi muri party politiki twe ni kiraga baduhaye kandi nabari abafana banjye sinakwifuza kubatakaza n'abanjye ndabakeneye icyo mbashishikariza cyonyine ni ukumvira ndirimbo ubundi bagakora analyse hazaba komplike bazamaze aho kugira ngo baze gufata analyse batari bumva indirimbo ni ikibazo bakora analyse kandi batari bumva indirimbo ahubwo bumva indirimbo ibibazo bari buze kumva mubaze kumbaza naho umufana njye ndacyamukeneye kandi nta nakosa nakora gikwira mu mutakazi Eliud Hashaman Eliud Hashaman Masisi TV iragushimiye nawe ndabashimiye kandi abafana n'abanjye kandi ndabakunda cyane kandi nifuza ko ensemble umva ganye tuzagera ku kintu cy'ingenzi nicyo nifuza cyakubwira ngo bari abafana banjye bagaruke bumva ko Eliud ari umwana wabo Eliud ni umuhanzi wa Masisi yose ntabwo ari umuhanzi wa Burungu oya wa Masisi ni umuhanzi w'igihugu dufatanye kiguri nicyo nagushimira nka Masisi TV nzi neza ko interview imeze kubikora iragera ahari ngombwa hose kandi iki niyo kibazo nzi neza ko this time tuzagira amasaha Hashaman turagushimiye kuba witabiriye gusubiza ibibazo byacu dusaba abantu bose bakurikirana mu Masisi TV gukora subscribe nukuja kuri YouTube agira kuri YouTube ugahita ukanda subscribe aho ngaho ukaje ubona amakuru yose ya Masisi TV aho tubazaniye amakuru y'abahanzi ibyamamare by'Masisi byo muri Congo yose n'ibyo ku isi yose Mungu peke yake ni uzuko ndiho Sinzi gera ndekera nubwo banyita ingegera Everything gonna be alright.